Aha, niba uyu munsi tugiye kwiga uburyo washobora kumenya amakuru agufasheho, amakuru yo muri rura, ukamenya ibifashe ku ibijyanye na no kudekarara amahoro, ukamenya amadeni ufiteho, ukamenya ukuntu wabona ipatanti yawe byoroshye ubikoresheje mashini yawe. So uraza ukajya muri RLGMS, uwandika hano RLGM, wita byizano, noneho ugakirika, wamara gukirika ukabona RLGMS, dore ngiyi. Wamara kuyibona ugahita ukirikaho RLGMS, uhita ubona handitse ikigo cy'imisoro n'amahoro, ikaze ku buryo bwo gucunga imisoro yeguriwe inzego z'ibanze, hakaba hariho serivisi ushaka ni iyihe, iyo ukanze kuri serivisi ureba serivisi nyinshi zitangwa na RURA. Hari aho imisoro rero niyo dushaka kureba twebwe, ntabwo dushaka kureba ibindi. Tukareba imisoro, iyo umaze gukanda ku misoro hahita haza nomero iranga usora, izina ukoresha n'akajambo banga. Noneho ukabishyiramo akajambo banga, ubwo rero ushyiraho akajambo banga. Ahangaha iyo wibagiwe ijambo banga, ukandaho bakazana email, bakakuzana na telefoni na nuzaningi tini namba, noneho ukabishyiramo bakaguhereza mesaje baguha ijambo banga. Ariko njyewe ijambo banga ndarifite, noneho ugahita ukanda kuri injira. Biterwa n'ururimi wakoresheje, reba hano hejuru haba hari igifaransa, ikinyarwanda n'icyongereza, njye nakoresheje ikinyarwanda. So ukinjiramo login, wamara kuroginga in ureba hano hari kwiyandikisha, hari imenyekanisha, hari urupapuro rw'amahoro, hari guhindura ijambo. So iyo ushaka kumenyekanisha ukanda hano menyekanisha imisoro, nyine hasi kumenyekanisha imisoro. Imisoro niyo tugiye kumenyekanisha. Rero kandi rero ikindi, iyo umenyekanishije ntabwo biba bisobanuye ko ugiye guhita wishyura, oya ntabwo ari cyo bisobanuye, ahubwo biba bisobanuye hano haba hari ngo hitamo ubwoko bw'umusoro, yewe ntabwo ari bwo. Noneho amahoro, hari imenyekanisha, hano hari urupapuro rw'amahoro. Aha noneho izindi serivisi, izindi serivisi hano ni declaration form, rero niho ugiye kumenyekanisha n'ubwoko bw'umusoro. Ukareba hano amahoro ku isuku, amahoro yo mu isoko, urugero
nshaka kumenyekanisha amahoro yo mu isoko nkahita nkanda aho ngaho ngahitamo ukwezi isoko ni ryo ugahitamo declare for one month maybe one month ugahitamo ukwezi niba ari ukwa mbere uri kudekarara utari warakwishyuye ugahitamo umwaka 2022 noneho wamara guhitamo umwaka ugahita wohereza ariko hano batweretse ko nako kwezi ntago turakwishyura kwezi ni ukwa mbere tukohereza wamara kohereza declaration form uri kubireba hano bakwereka ko amakuru yakiriwe baraza kuguha akantu baguha reference number urabona hano nomero y'umusoreshwa izina noneho nomero y'inyandiko ni iyi ngiyi uhita ukanda hano haba ari imiterere y'umusoro ugahita ukanda hano yakirwa ni pending yakirwa hano ni pending ugakanda kuri aka kantu iyo umaze kuhakanda kanze hano hahita haza fiscal ya januari hahita wandikamo amafaranga nyine y'umusoro 5,000 ugahita hano haba hari ngo ndemeza ko amakuru ari mu imenyekanisha ari ukuri nizeye ko ritari ukuri nizeye ko imenyekanisha musoro ritari ukuri ritera uwarikoze gukurikirana hano ugahita ukora submit ni ugutanga nyina kugira ngo baguhe reference number utegerezaho gatoya kwerekaho gushyira email cyangwa gushyira inomero ya telefoni enda urugero 0 7 8 rimwe ugahita wohereza send sms ugahita hora ok so ubwo so ahanga declaration form baguha reference number ni iyingiyi urabona amafaranga ndi butange nahe noneho uhita ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 6 akanyenyeri ugashyiraho reference number akanyenyeri ugashyiraho pin number ukemeza bakakwereka amafaranga uri bushyiremo ukongera ugashyiramo pin number ukemeza noneho ukohereza amafaranga akaba ageze ahangaha muri rura so bashuti banjye musubscribing kugira ngo mumenye uko imisoro itangwa mumenye byinshi bijyanye na rura kandi ndabashimira musubscribing rwose mugerageze kabisa inshuti zanjye.